izi supporting documents zikenewe muri business plan yawe. Ejo utazayijyana bakayita mu bishokoro bakakwandikira ibaru bivuga ngo banejejwe no kubona warabandikiye ubasaba inguzanyo, ubwo ni nko muri banki. Abantu bari kubacomekanya rwose bayihagarika. Ibyabaye byarabaye, sibyo? Niyo byaba ari ukuri, niyo byaba ibyo bashinja Knowless ari ukuri, iyi ntambara ntabwo ikwiriye. Ibyo biri muri executive summary. Ikintu cya kabiri ni company description. Company yawe ugomba kuvuga ibyayo byose ahangaha mu buryo burambuye, ku buryo umuntu uri kuyibwira atayireba aba ari kuyumva. Abantu ntabwo bashobora gushyira hanze intege nke zabo, biragoye. Ariko igihe umuntu muzafatanya rwose ubona umwizeye ko mufatanya, ni ngombwa kubimubwira. Iz'ingenzi ni eshatu: hari bira, hakaza ibita profit and loss account, hakaza na cash flow statement, hari icyo bita rero na break even analysis. Break even ni igihe ngo Kagame bamutoye 93% aramaze biramaze. None se mu mibare y'abazi demokarasi nagombaga gutorwa kuri kangahe? Hari imibare aho yanditse rero burya muri demokarasi bavuga ngo bigomba kuba 68% cyangwa bigomba kuba bigenda bite? Ariko hari impamvu, hagomba kuba hari impamvu. Nongeye kugusuhuza, nongeye kwifuriza ibihe byiza cyane wowe wakoze subscribe kuri channel ya Rwema Solutions. Nshimira cyane wowe udahwema kutwereka ko udukurikira uko bwije n'uko bukeye, ukandika comment, ugakora subscribe, birenze n'ibyo ugakora share. Ndagushimiye wowe wabikoze cyane. Icyo ni ikimenyetso kigaragaza ko dufite abadukurikira, kavuge ngo batari bakeya. Mbahaye ikaze rero, nanabashimira ko ungibuhaye ikaze rero. Of course nko maze kumenyera nitwa Beton Sam, inyuma ya kamera za Rwema Solutions, imbere ya kamera nkaba mba ndi kumwe na Rwema nyine nkuko mumaze kumenyera. Reka ntangire mu ikaze mu kiganiro. Karibu. Nahageze. Yego. Naramutse mutese. Namahoro cyane. Kakeye neza iyo ruguru? Kakeye neza. Naje gushinja Imana kabisa. Tugeze ku wa gatatu, iki cyumweru kiri kujya he? Hari konje yamaze icyumweru ubwayo, sibyo? None tugiye gukora iminsi ibiri duhita dusubira muri weekend, se ni kuvuze? Kino cyumweru nacyo ari promotion yo kwihuta, dutegereze ku wa mbere turebe ko bizongera kwiba. Nk'uko nabikubwiye, hanyuma iminsi izongera kwiba. Ntabwo izongera kwihuta. Kino cyumweru kizaba sha, ibyo nibyo uri kwivugisha? Nibyo uri kwivugisha? Nitegereje warageze, reka turebe. None ndongera gucyaha intambara y'umuriro hagati ya Bwiza na Knowless. Abantu bari kubacomekanya rwose bayihagarika, sibyo? Abantu bari kubacomekanya babihagarike. Ibyabaye byarabaye, sibyo? Niyo byaba ari ukuri, niyo byaba ibyo bashinja Knowless ari ukuri, iyi ntambara ntabwo ikwiriye. Nta nubwo ariyo kiganiro cy'uyu munsi, ahubwo kubera abantu benshi bakomeje kumbaza uko bategura umushinga, urumva, ngiye kubanyuriramo ibice by'ingenzi biba bigize icyo bita business plan. Hanyuma hari icyo bita implementation, hakaza n'icyo bita monitoring na evaluation. Ibyo byo bihora bibitsa ahantu muri consultation,
sibyo ntabwo gukora ndabahimbata gusa okay ndabahimbata kugira ngo kuko ari abantu benshi bafite imishinga ihora yanditse mu mutwe gusa itajya mu bikorwa ibyo bidindiza uriya muntu kandi ashobora kuba dukurikiye daeri niyo mpamvu mbishyize aha ngaha kugira ngo uwo muntu naba ari umwe mu badukurikiye we ahite yataka ikindi cya kabiri si bidindiza uwo muntu ntabwo bidindiza uwo muntu gusa ahubwo bidindiza n'igihugu n'abandi benshi ibintu biryamye mu mutwe wawe bidindiza igihugu n'abana bacyo benshi kuko biramutse bivuye mu mutwe bikaba downloaded bikaba implemented byafasha igihugu bigafasha n'abandi benshi kandi nawe ntuvire maho turatangira rero muri ubu buryo sibyo umushinga uko waba umeze kose sibyo umushinga wari we wose utangirana n'igitekerezo ibintu byose bitangirwa n'iki n'igitekerezo umuntu ashaka gushyira mu bikorwa sibyo kandi buri mushinga ugirwa nimba mu mbata y'umushinga habamo icyo bita executive summary nicyo kintu kibanza hagakurikiraho company description cya kabiri hakazi cya gatatu bita market analysis ubundi cya kane kikaba organization and management icya gatanu hakaza product cyangwa se service ituma iyo uwo mushinga uraninga hakaza rero marketing na sales strategies kwamamaza no gushyira mu bikorwa nyine ubucuruzi sibyo ubigenza ute hakaza funding request gushaka amafaranga yo gushyira mu bikorwa uwo mushinga noneho hakazaza bwa nyuma cyangwa se hafi tugana ku musozo ibyo bita financial projection umushinga utarimo amafaranga ntabwo wabura umushinga birutwa no kutawutangira financial projection uyu mushinga uwitezeho iki abana biga cyane cyane abafite abana biga mu mashuri ya za secondaire na kaminuza ibi bintu bashobora kuba babyiga mu isomo bita entrepreneurship hanyuma agakurikiraho ama annex sibyo cyangwa byo bita appendix sibyo appendix ni ibintu supporting documents washyira muri business plan yawe kugira ngo bibashe gusobanura neza no kwemeza no guha credibility wowe ubwawe nyiri umushinga bagendeye ku byavuzwe ku byo washyize ku byo washyize mu gitabo cyawe noneho bakavuga bati yes cyangwa byaba biri week ukuntu bakavuga bati no umushinga wawe bakawuta mu bishokoro sibyo icyo bita executive summary kivuga mu ncamake igitekerezo incamake y'igitekerezo cyawe urumva n'intego zacyo ndetse n'isoko aho bizabera marketplace abantu bazagura n'abandi bose bazaba involved muri uwo mushinga hakiyongeraho kandi unique selling proposition icyo bita USP vuga ngo USP unique selling proposition bigomba igitekerezo cyawe kigomba kuba gitandukanye n'iby'abandi kuko iby'abandi twarabibonye birahari ni byinshi cyane ugiye kubikora ubigana uriganira iki ninde wakubwiye ko binakora kwanza icyawe cyangwa se agashya kawe nakahe niba bisa n'ibindi bihari igishya cyawe uzanye kiruta ibyo bariya
batakora bakora nabi wenda se wowe ukaba ugiye kubigirana byiza kurushaho ukavana ibintu kuri levo byari kuri kwijana ukabigeza ku 10,000 niki babyita USP unique sales proposition noneho hakaba rero na financial projections nuko nari nabivuze ibyo biri muri executive summary ikintu cya kabiri ni company description company yawe ugomba kuvuga ibyayo byose ahangaha mu buryo burambuye ku buryo umuntu uri kuyibwira atayireba abari kuyumva niyo bari kutubwira ngo hoteli ya Donald Trump y'inyenyeri zirindwi iri ku muhanda uyu n'uyu ntabwo turagera muri Amerika ariko uba wumva ukuntu imeze wumva ukuntu imeze bakavuga amagorofa yigize usibye kuba ari inyenyeri zirindwi gusa etaje zingahe irimo ibyumba bingahe by'ubwoko bungahe sibyo nuko ibyumba by'inama birimo n'ibingahe sibyo bishobora kwakira abantu bangana ibi byose biri muri company descriptions hanyuma ushobora no kuvuga na mission na vision values indangagaciro zayo amateka yayo cyane cyane hari ziba ziri business plan ntabwo ari ibigiye gutangira gusa hari biba byaranatangiye urumva amateka yayo uvuga ngiye kubitangira amateka rega si byahise gusa ni bizabaho bishobora kwitwa ariko irindi zina bitari amateka kuko amateka yamaze kwiharira ibyarangiye sibyo ibijyanye n'amategeko strictire ibijyanye n'amategeko imeze ite bitewe n'ahantu uherereye akarere uherereyemo mu bijyanye n'amategeko biremewe bizoroha bizahangana gute ureba inzitizi ziri mu mategeko cyangwa se ikitari inzitizi ubwo nikira contraire obstacle obstacle ni inzitizi ndi gushakisha ikitari inzitizi ibintu bikorohereza mu mategeko nibikuzitira kuba uwo mushinga wawe wajya mu bikorwa sibyo hanyuma ugakora ibyo bita location bizakorera hehe kandi ukerekana na milestones uko umushinga wawe uzagenda progress jambere ikintu cya gatatu ni ukwiga isoko market analysis ibintu bidashingiye ku bushakashatsi abantu twita stakeholders na financial institutions barabyanga cyane utizi isoko nta kintu bagupimira rwose urumva mu kwiga isoko ugomba kwerekana ahantu uzakorera n'abantu bazaba involved muri business zawe abakiriya cyane cyane bangana iki hanyuma ninde wakubwiye ko usibye no kukubeshya ko product cyangwa service yawe bayikeneye byose ugomba kubisobanura mu buryo bukomvenka abashoramari abantu benshi bajya muri business bakibanda ngo igishoro wapi igishoro ntabwo gikora muri business ikintu gikora bwa mbere ni igitekerezo no gushobora kumva neza igitekerezo cyawe n'uburyo uzagishyira mu bikorwa aho bizabera n'abazabikora n'igihe bizabera icyo gitekerezo nicyo cyatractinga abanyamafaranga nuko wowe ugakoresha systematically ibyo twita OPM uvuga ngo OPM twumva other people's money amafaranga y'abandi bantu amafaranga y'abandi bantu niyo ukoresha ni wowe ufite imari ariyo gitekerezo bo bakazana amafaranga mugakora cyangwa ugakora
wowe ukabaha ibyabo byo mwumvikanyeho ugasigarana ubutunzi bwawe. Sibyo? Haza rero muri ibi byo kwiga isoko hari ibyo bita SWOT analysis. Uvuga ngo SWOT. SWOT analysis. SWOT ni ijambo ry'impine, urumva? Rivuga ngo strengths. Imbaraga zawe. W ikavuga weakness. Urumva? Turi kuri SWOT. S navuze ko ari iki? Imbaraga zawe wowe nyirumushinga. W ikaba weakness zawe. O ikaba iki? Ntabwo yizi se. O ivuga opportunities, amahirwe ufite. Noneho T yo ikavuga iki? Ivuga threats. Ibyo uhanganye, ibikwita bizakwitambika. Ni ibihe bintu bishoboka kukwitambika bikazitira, bikitambika mu nzira yawe, umushinga wawe ugapfa. Ugomba kubimenya hakiri kare kugira ngo umenye kuzahangana nabyo. Ntabwo wavuga ngo biranyitambitse ngo cyangwa ndi kubona bizanyitambika ngo bityo uhagarike umushinga wawe. Ahubwo ubwo ibi bintu bizanyitambika niki nzakora, ntibintungure. Ntibintungure habe na gatoya. Urimo kubyumva? That is SWOT. Abantu benshi bahora babibaza, bakabibabaza, bakayoberwa ibyanjye. Mu mushinga wawe ugomba kwiga ibintu by'ingenzi muri market analysis, icyo bita SWOT, ukakereka abashoramari cyangwa se stakeholders n'abandi bantu muzafatanya cyangwa se uri gupresenta umushinga wawe ngo bawutere inkunga. Bagomba kumenya wowe strengths zawe nizihe, imbaraga zawe zatuma bakwiyungaho bakaguha amafaranga yabo nizihe. Hanyuma T, W, weakness zawe. Abantu ntabwo bakunda gushyira imbaraga abantu ntabwo bashobora gushyira hanze intege nke zabo, biragoye. Ariko igihe umuntu muzafatanya rwose ubona umwizeye ko mufatanya, ni ngombwa kubimubwira kugira ngo amenye aho uzagwa, akube hafi cyangwa abereba icyo yagufasha kugira ngo intege nke zawe mu bijyanye n'ijambo ry'Imana, intege nke zacu niho iz'Imana zuzurira. Ibyo rero nibyo koko ku bandi bantu ntabwo ari byiza kubereka intege nke zawe, ariko biba byiza cyane ku bantu mugiye gufatanya, ku bantu ukeneyeho ubufasha. Nyine dore niyo mpamvu bakeneyeho ubufasha. Ugomba kubabwira intege nke zawe ku buryo byakoma mu nkokora umushinga wawe. O ikaba opportunities, amahirwe ahari azatuma umushinga wawe ujya mu bikorwa vuba vuba kandi ugatanga icyizere. Ariko ni amahirwe gusa. Threats ibizakwitambika biurwanya, bikurwanya. Ni ibiki? Ukabyereka abantu kugira ngo bagufashe. Hanyuma market positioning, isoko rihagaze rite ubu nonaha, cyangwa se mu gihe ugiye gushyira mu bikorwa umushinga wawe. Ikintu cya kane, ugomba kwerekana organization na management, abakozi cyane cyane abazakora mu mushinga wawe. Ubumenyi bafite ni ubuhe, ni bande, urumva? Akazi kabo na responsibility bazaba bafite ni ibihe, sibyo? Abajyanama ufite ni bande? Kandi na strategic partnership, ubufatanye hanze y'ikigo ubwo bumeze gute? Ugomba kubyandika mu mushinga wawe ukabyerekana. Mboneraho kubwira abantu ko njye ntabwo nandika imishinga. Iyo revo kera najyaga mbikora nkiga muri kaminuza. Time bifata ni nini cyane nkurikije inshingano zindi zo mba mfite, ntabwo nabona umwanya wo kwandikira umuntu umushinga
ariko izi guidelines nizo zingenzi hari abandi hari ibindi bigo bikora kwazi nkako ubwo ndi kugira ngo utazagenda bakaguhinjarika bakakubwira batakira dore umushinga wawe at least uzawukompare n'ibindi bindi kukubwira urebe ko byuzuye rwose ko birimo hanyuma nyuma ya organization na management ushyiramo noneho icyo muzakora product cyangwa se service niki mujyanye ku isoko niki mujyanye ku isoko ugomba kugira description iri detail mu magambo arambuye iyo product kugira ngo abantu bayimenye kandi muri market research ese abantu barayumvise niba ari ikintu kiribwa cyangwa kinyobwa baranyweyeho bumva uko bimera bavuze ngo iki mu bushakashatsi wakoze urumva ari abantu benshi bavuga ngo ntabwo by'ubushakashatsi babikora ukutabikora kwawe biratanga amahirwe make kugira ngo project yawe ibone financing sibyo hanyuma service yawe utanga iyo umwihariko wayo ni uwuhe n'iyi product umwihariko wayo ni uwuhe akamaro kayo hanyuma izahangana ite aka kana abantu barakibagirwa izahangana ite n'izindi bimeze kimwe ku isoko cyangwa n'izindi za isimbura umuntu adafite umuceri yarya kawunga umuceri ugomba guhangana na kawunga rero ku isoko bizahangana gute uyu muceri wawe n'aka kawunga kuko iyo umuntu ashobora kuvuga ati ubwo kawunga byanze nzarya umuceri cyangwa se ubwo umuceri wanze nzarya kawunga ibirimo byose ni bimwe umwihariko w'iyi product yawuzanye ku isoko ni uwuhe kandi zahangana n'ibiri ku isoko ite sibyo twihuse tugera noneho ku gihe cya ku kintu kibita marketing abantu bagomba kumenya ibintu uzanye ku isoko marketing yawe ikorwa ite sibyo urumva marketing plan igomba kuba iri muri iyi business plan ugomba kwerekana strategy n'isoko rigambiriwe abwo wamamazaho ni bande ubu ngubu hari icyo bita social media marketing ariko se ibintu byawe biri online cyangwa biri offline niba biri offline isoko ni rihehe urigeraho gute muri marketing ukoresha izihe strategy byose ugomba kubidetaya ukabyereka abantu hanyuma ibicuruzwa byawe ugomba kubereka muri marketing plan bagomba kumenya uko biva ku ruganda n'urugero bigera ku mukiriya wanyuma distribution igenda ite bikorwa ite bitwara angahe kandi tactique zo gucuruza no kugurisha n'izihe nazo ugomba kuzishyiramo kugira ngo mbe convince ko ikintu cyabaye produced ku ruganda kizanagurishwa ina ya nyungu ikaboneka hanyuma amafaranga ukeneye noneho niho igishoro kiziramo igishoro nangahe ufita angahe ngo bahereho bagutera inkunga urumva kandi iki gishoro uvuga sibyo kizagaruka ryari sibyo muri financial projection hagomba kubamo ibyo bita income statements harimo za bira harimo ibyo bita profit and loss accounts harimo ibyo bita cash flow statements harimo financial statements izingenzi n'eshatu hari bira hakaza ibyo bita profit and loss account hakaza na cash flow statement hari icyo bita rero na break even analysis break even ni igihe urumva reka nguhe nk'urugero kuri Rerwema solutions break even ni igihe ibi bikoresho byose ureba amafaranga byaguze n'amafaranga nzaba narahembye abakozi yose
urumva kongeraho n'amafaranga ya marketing mbese ayo nashoye yose kugira ngo channel ya Rwema Solutions ibeho igihe ayo nashoye nayizabimaze kwinjiza bizaba bihwanye na zero. Kimwe ukuyemo ikindi nyine bibyara zero. Ubwo ni igihe azaba angana se ubwo? Yego. Ayo nashoye yose namara kugaruka igihe bizaba bitwaye cyose aho ngaho niko bita break even. Hanyuma hari ahantu mu Gifaransa biga mu Gifaransa niba bagihari mu Rwanda byo babyita seye de rentabilité. Noneho igihe wazajya ukuramo rero hakaboneka umubare negatif oya iyo ukuyemo hakaboneka umubare negatif icyo gihe uba watangiye inyungu. Twabonye muri ya formule y'ubukire cya gihe wa muvandimwe ayidusaba twabonye yuko igihe total monthly expenses dukuyemo passive income tukabona umubare uri negatif icyo gihe tuba twabaye abaki abakire byarangiye ntabwo ukena kuzongera kubaho. Passive income tukibutsa ngo ni igihe ufite ishoramari wakoze ku buryo amafaranga yiturukamo yinjira utashobora kuyarya ngo uyamare muri periode yinjiramo. Icyo gihe nurwara azaza ni hahandi, nujya gutembera azaza, nupfa nabwo azagira ate azaza. Naha rero mu by'imishinga iyo byitwa ko ugeze kuri break even iyo amafaranga washoye yose hamwe nayo umaze kwinjiza bihwanye icyo gihe cyo ufashe kimwe ugakuramo ikindi bibyara zero. Igikuyemo rero ukabyara umubare uri negatif bisobanuye ko watangiye kujya mu nyungu nicyo bivuze. Proje ishobora kwibeshaho noneho yonyine kandi kishyura abayishoyemo bose. Haza rero icyo bita key financial metrics ni ukwerekana uko amafaranga azagenda yinjira nubakora ziriya kurbe zo muri statistique bakagenda berekana uko bizaba bimeze. Hanyuma iyo break even muri kurbe uraherekana uti dore twatangije aya dushora ya none hamaze kwinjira ya kuri axe yindi ahantu bihurira rero umubare wo hasi ku murongo uhagaze n'uwo ku murongo utambitse ahantu bihurira aho ngaho niho bita kuri break even cyangwa se kuri seye de rentabilité. Ikintu cya cyenda rero ni ugushyiraho ama annex nyuma ya financial projection. Ugomba gushyiraho ama annex nk'ibyangombwa n'urugero ibyangombwa bikwemerera gukora ako kazi sibyo. Ibyangombwa bishobora kuba nka biriya bipapuro bi certificate sibyo muri RDB sibyo n'abandi buri RDB sitanga ibyangombwa yonyine. Ishobora kuguha icyangombwa urugero ugiye gushinga farumasi ntabwo wahita ufungura ngo ushyiremo farumasi. Minisante igomba kuguha icyangombwa nayo ubwo nacyo ukacyatashingaho ntabwo farumasi bihagije. FDA Rwanda Food and Drug Authority sibyo. Sinzi niba mu Rwanda ari uko bivuga no muri RSB no burayi by'imiti nabyo bijyayo bijyayo rwose cyane rwose. Ugomba kwerekana iby'ubuziranenge ni ukuvuga ngo business yawe twabonye ibintu by'amategeko biki byose ibi izi documents ugomba kuzishyiraho kugira ngo twumve ko uwo mushinga nyine uzashoboka. Ese wowe uravuga ngo ugiye gushinga farumasi warize ubwubatsi urumva uri bunkomvenke gute? Ariko nuvuga mfite umudokteri umufizishiyani mu bya farumasi ariwe uzabushinzwe ABCD
ugashyiraho na diplome ye, ugashyiraho na CV ye, naho yakoze na supporting documents. Ibyo binyumvisha ko wa mushinga uzagira ute uzacama, ariko nushyiraho se certificate y'ubwubatsi ko wubatse kuri convention center man. Urumva ayo mafaranga nzaba nkiyashoye aho ngaho. Information irezima abantu bose bazakoramo itanga nka CV yabo n'ubushobozi bafite nkaho bakoze hirya no hino hatandukanye. Urumva bituma mbasha kuba konve. Hanyuma products wavuze ubuziranenge bivuze maze kwivugisha akantu ngo ka RS bakavuga bati iyi product iri certified na RS Rwanda Bureau of Standards, Rwanda Standard Bureau Board. Nibyo twari gufata urugero badukurikiye mwumve ngo impamvu kini impamvu ki izi supporting documents zikenewe muri business plan yawe. Ejo utazayijyana bakayita mu bishokoro bakakwandikira ibaruwa ivuga ngo banejejwe no kubona warabandikiye ubasaba inguzanyo, ubwo ni nko muri banki. Tunejejwe no kubona ibaruwa yawe watwandikiye dusaba inguzanyo. Ariko kandi turi n'akababaro kenshi ko kukubwira yuko dokima yawe bayitaye mu bishanga. None ngo tuzakorana ubutaha ngo ukomeze ugire amahirwe masa mu rugendo rwawe rw'ubucuruzi, kandi aribo baruhagaritse ako kanya tayari. Ubwo rero inshuti bakunzi ba Rerwema Solutions, tubakundira ko ubumenyi buraha mwemera namwe mukaza kubuvoma kugira ngo bugire akamaro iyo ngiyo muri sosiyete. Ntimucike intege, mugire kuraje. Uyu munsi birakomeye, ejo bishobora korohamo gake, ariko ejo bundi rwose bizacamo. Ni ikibazo cy'uko ubumenyi buhagije butarakugeraho, ibitekerezo bihagije ntibirakugeraho, cyangwa se ntibirabona ikibikangura, cyangwa se ntibirabona ikibikangura kugira ngo bijye ahagaragara, bibone umucyo, bive mu mwijima bigere mu mucyo. Ubwo rero igikenewe kurusha ibindi byose ni uko muhora hano mugakanda subscribe abari bashya, ariko buri gihe like gikumwe nkakibona. Namara kuki uyu munsi rwose raporo baduhaye irashimishije, anejeje. Raporo baduhaye ejo ikiri recent n'uyu munsi iranejeje cyane. Hanyuma mukomereze aho rwose, turabashima. Mukomeze like zanyu zibe nyinshi, share cyane cyane, kuko iyo umuntu akoze share ikiganiro cyanjye kimwe gusa ku bantu be 12 cyangwa barenga, abayubatse igihugu kandi atiyibagiwe nawe ubwe. Abayubatse kandi n'izo nshuti ze n'abamushyigikira nabo babana, kuko ikiganiro kiba kivuye aha nibwo wamara kucyumva ibintu byarimo byose ukabyibagirwa. Ubukozi intambwe nini cyane, iba ari intambwe y'umuntu, ariko kuri sosiyete iba ari intambwe ya jeya. Murakoze cyane, mugire umugoroba mwiza abo iwanyu bwije. Twebwe hano burakeye tugiye guhiga, tugiye gushaka igitunga abana n'ejo hazaza. Murakoze, muhirwe muri byose. Bye bye.